Simbanje kubasuzabakozi ba Pirate Rwanda aho muherere muje starukanye zisi yose mbona n'umwanya wo kwifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukwa byose ngibisazwe ri Pirate Rwanda aho mugenda mukushyira makuru menshi bagiye atandukanye amakuru y'imyidagaduro amakuru y'imikino ndetse n'andi menshi bagiye racicikara hirya no hino muri iki gihugu cy'u Rwanda nabatindiye rero nabatindiye ngiye kugaruka ku makuru akomeye cyane amakuru ababaje mu gihugu cy'Ubwongereza n'umwana w'umunyarwanda wahuye n'isanganya aterwa ibyo uma birangira bimuviriye mu rupfu n'ibintu rero byabereye irondere mu gihugu cy'Ubwongereza aho umwana muto w'umunyarwanda yarishije benshi nyuma y'urupfu rwe ndetse hakaba hari nabigaragambije ni benshi rwose mu banyarwanda bari irondere mu Bwongereza basaba ko ibi bintu bitakongera kuba rwose kuko ni ibintu bibabaje cyane n'amagambo bagiye bandika ku byapa bari bafite dore ko bari bambaye n'imipira abenshi iriho ifoto y'uyu musore w'umwana rwose ukiri muto ndetse bari bafite n'ibyapa biriho idrapo ry'u Rwanda nk'uko muri kubireba ku mafoto ndi kubereka muri background ndetse bigaragara ko rwose ari abanyarwanda bababajwe cyane n'urupfu rw'uyu mwana w'umusore ese byagenze bite uyu musore byaba byageze bite reka mbagezeho inkuru yose uko yaka Abanyarwanda batuye mu gihugu cy'Ubwongereza bakoze urugendo rwamagana urupfu rw'umwana w'umunyarwanda w'imyaka 15 uherutse kwicirwa mu Bwongereza yishwe n'abagenzi be. Ubu bwicanyi bukaba bwarabereye mu gace k'amajyepfo ashyira mu burasirazuba bwo mu mujyi wa Londres cyangwa London nk'uko tubikesha isano uyu mwana witwaga Habimana Tanim yatewe ibyuma ya gatanu nyakanga ubwo yavaga ku ishuri agiye gutega bisi akaba yarapfuye hashize iminota 45 amaze guterwa ibyuma na kariya gatsiko k'abana abanyarwanda batuye mu Bwongereza bifatanyije n'umuryango wa Habimana mu kwamagana igikorwa cy'ubwicanyi cyakorewe Habimana Tamim bakora urugendo rwerekeza aho nyakwigendera yaterewe ibyuma ndetse bikaza kumuvira mu rupfu bari bitwaje amafoto ya Tamim ndetse bamwe bambaye imipiri amafoto ye yanditseho Rest in Peace Tamim cyangwa uruhukire mu mahoro ni inkuru navuga ko ibabaje cyane ni inkuru abanyarwanda benshi bagiye bumva bakumva ko iteye agahinda uyu mwana yarakiri muto ndetse akaba yarapfuye urupfu rubi cyane urupfu rubabaje yatewe ibyuma kugeza apfuye ni ibintu rero bibabaje cyane byabaye kuri Tamim reka twihangarisha umuryango wa Tamim kandi tumwifurize iruhuko ridashira aruhukire mu mahoro ni Pirate Rwanda nkuko mumaze kwimenyera mbageze amakuru menshi bagiye atandukanye reka dukomereze no kuyandi makuru atugezeho mu kanya muri iki gitondo dukesha radio ijwi ry'Amerika ni breaking news nayo abashyize b'iki kigo bagihaye inshingano yo gukora ubutasi ku mari hagamijwe gukumira no kurwanya iheza ndonye gutera inkunga iterabwoba no gutera inkunga ikwirakwiza ry'intwaro za kirimbuzi n'ibyaha bifitanye isano nabyo urwego kandi rwahawe inshingano zo kugenzura ibikorwa by'ihererekanya ry'imari byagaragajwe ko bikemangwa kugera ku makuru y'ikoranabuhanga n'andi makuru ari muri za serivisi z'abashinzwe gutanga amakuru cyangwa izindi nzego hagamijwe gukora ubutasi ku mari guhagarika no gufatira umutungo ukemangwa gutegeka inzego zibishinzwe gutanga amakuru ajyanye n'imitungo y'abantu ku giti cyabo cyangwa se y'umuryango ufite ubuzima gatozi bikekwaho ndetse no kugena amakosa y'ibihano byo mu rwego rw'ubutegetsi ku bashinzwe gutanga aya makuru bagenzurwa nayo muri itegeko kandi hagenwa ibigo bya leta ndetse n'iby'abikorera bizajya bikurwaho ayo makuru azafasha gukora ubutasi ku mari harimo Banki Nkuru y'u Rwanda ibigo by'imari isosiyete y'itumanaho itanga serivisi zo guhererekanya amafaranga abavoka abanoteri n'abandi bakora umwuga ushingiye ku mategeko byigenga hari bamwe mu badepite bagaragaje impungenge z'uburyo ibi bigo bitanga aya makuru byazakurikiranwa n'uru rwego rwashyizweho kandi bitari mu nshingano zayo uyu ni depite Mutesi Anita gutanga ibihano ku bashinzwe gutanga amakuru bagenzurwa na FIC mu gihe batubahirije inshingano zabo aha rero nahibajijeho nibaza ese mu by'ukuri ko FIC uru rwego rutinjira cyane muri ziriya nzego zishinzwe gutanga amakuru bakurikirana bate cyangwa se bamenya bate yuko batatanze amakuru igihe cyose bataba bakurikirana umunsi ku wundi
perezida wa komisiyo y'imari umutekano w'ubanyi n'amahanga ari nayo yanonosoye uyu mushinga w'itegeko bwana Bugingo Emmanuel yatanze ibisobanuro kuri iki kibazo cya mugenzi we. Ayo mabwiriza agenga abashinzwe gutanga amakuru n'imikorere yabo agaragaza n'uburyo bagomba gutanga. Iyo rero batazitanze babo barabigenzura buri munsi, niyo nshingano yabo bareba niba abashinzwe gutanga amakuru bayatanze bayatangiye igihe. Uwabanyuranije nabyo icyo gihe bashobora kumuha ibihano. Ndetse nko mu ngingo ya 8 mu bubasha araho twabibonye ko urwego rushinzwe gutanga amakuru cyangwa abashinzwe gutanga amakuru ari igihe bashaka kuzana amakuru hagakenerwa amakuru y'inyongera. FIC ifite ububasha bwo kubategeka kuzana andi makuru y'inyongera kugira ngo bibashe bibafashe gukora umurimo wabo w'ubutasi ku mari kugira ngo bagire amakuru yuzuye. Aha rero gutanga ibihano biri mu nshingano z'umuyobozi mukuru kubera ko bakorana n'aba bantu barabakurikirana imikorere yabo umunsi ku munsi. Nk'uko mwanabibonye FIC ubwayo ifite inshingano yo kugenda ivugurura n'urutonde rabavamo harabiyongeramo bakorana nabo umunsi ku munsi barabakurikirana. Ahangaho nagira ngo mumare impungenge urebye mu nshingano za FIC. Iri tegeko riteganya ko iki kigo kizaba kigenga mu kuzuza intego n'inshingano zacyo kandi ko kidahabwa amabwiriza n'urwego rwe rwo rwose. Gusura urwego ruzabarizwa muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi, ariko Minisiteri ikazagira inshingano zo gushakira ingengo y'imari iki kigo gusa, ibindi byose iki kigo kikazajya kibyimenyera. Nyuma yuko iri tegeko ritowe n'Inteko Ishinga Amategeko kuri uyu wa mbere, hasigaye ko rishyirwaho umukono na Perezida wa Repubulika rikabona gusohoka mu igazeti ya Leta rihita rishyirwa mu bikorwa. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali. Time stops when I'm falling for you.